Kaze nanone kuri The Zoom TV 24 nkuko bisanzwe uyu munsi twamanutse twagiye muri ka gace kahariwe ivuga butumwa turi kuri ADPR Nyakabanda ahantu habereye igikorwa cyiza igikorwa cyo kubatiza abantu ariko igishimishije nuko hari intame 3 zavuye ahantu hakomeye abajya bakurikira inyigisho za Pastor Theogene bajya babona abantu ajya gusura Nyabugogo abantu bari barasayitswe n'ibiyobyabwenge abantu bari barabaye imbata z'ibyaha bikomeye cyane ubu nibo turi kumwe hano nkuko mubibona n'abasore batatu reka batangire batwibwire hanyuma batubwire n'uyu mubatizo uko byagenze ikiganiro baduhe ikiganiro kirambuye kuri iki gikorwa cyabaye umunsi muraho neza muraho neza twibwire banyitahahirwa Bosco nitwa Utije Claude Anita Sengo Mukiza Innocent yego tubasanze hano muri batatu mumaze kubatizwa kimwe n'abandi igikorwa cyabereye hariya kandi abantu benshi babazi baje babana mu nkuru zitandukanye nk'abantu banywaga ibiyobyabwenge ariko Imana ikabigize gutya ikababatura mukaba munabatijwe mwakiriye agakiza iki gikorwa kugira ngo mukizwe byabajemo gute cyangwa byatangiye ryari kugira ngo mugere kuri intambwe kugira ngo dukizwe rero ukuntu byatangiye uvango uriya mukuru wacu Theogene yaraje twabanye kuwa Gasima akageza akatubwiriza nageraho akageza none agira igikorwa akora cyo kugeza tukanasangira akaza akatuzanira ibiryo akatuzanira icyo kunywa no kuvango ne yatuzaniraga icyo cyayi akatuzanira uwo muceri nako gafiriti nako kanyama tukabirya tuganira nawe arimo agenda tubwira duhugura kwa tubwira ibyiza Imana ikora tukabyumva rimwe na rimwe tukabyumva bigahira mu gutwe kumwe bigahingukana mu kundi ariko noneho nyuma kugira ngo noneho tuzemo neza yakoresheje igiterane cyo twese abana ku muhanda badutumira twese turaza turahajya tuhageze icyo gihe twagiriye ibihe byiza twaragiye tuhagira ibihe byiza buri Imana igiye na kuguhamagara numenye igihe iguhamagariye tweze twavuye twumva twakijijwe ko twari duhari twese abenshi muri twe twavuye twumva twakiriye Yesu twakijijwe ariko bamwe nibwo bitabashije kubashobokera twebwe twagomeje kurwana n'umutima ni urugamba ruba rutoroshye ariko kurwana ubundi urwanye n'ikintu kandi ugakora ikintu wumva kiri ku mutima icyiza gitsinda ikibi ngo twebwe nyine Theogene agomeza akatugira inama ariko niyo twebwe uwo munsi twagiye muri urwo rusengero twavuye dukijijwe ibiyobyabwenge byose twanywaga tuhava tubihakanye mu izina rya Yesu Mana kandi tuzi ko ari wewe ushoboye byose ugomba kudushoboza tuzongera gukoresha ibiyobyabwenge Imana yarabidushoboje irabidukora twigera igihe turimo twiga inyigishwa z'umubatizo tukajya abapasiteri batuganiriza mushumba akatuganiriza none ubu ngubu nyine umusaruro nawe muramubonye tugiye mu mazi menshi dupfanye na Yesu tuvukana nawe ubu ngubu ni ukuvuga ngo na mu ijuru impundu zavuze natwe ikintu tugomba gukora nyuma y'uyu mwanya tugomba natwe kwerera bagenzi bacu imbuto tugakora ibyiza bihesha Imana icyubahiro kandi bihesha n'agaciro na bagenzi bacu umva ibyo ngibyo rwose Imana kandi izabasha kubidushoboza byose turabyizeye hanyuma wowe urumva mwari benshi muri ku mubumbe nk'uko mukunda kubigarukaho n'iterime yanyu ariko mu batatu mugize gutya muteriye intambwe mugera naho mubatizwa wowe kuri wowe mwabibashijwe n'ikizo mbaraga zaturutse hehe byose ikintu byose tubikesha Pastor Theogene kuko ataza kuza kutuganiza yaza kutuganiza nabwo atuzaniye ikintu ngo dusangire turye ntabwo byari gukunda ariko kuko twagiye twicara turasangira ibyo kurya turanywa turanezerwa tumererwa neza ku Gasima aho dusanze ku iseto twakoreraga nyuma yaza kudutumira mu giterane turaza
tubona ni byiza mu rusengero, tuzana abandi bandi twese twari duhari twese, bamwe baza gusenga, bamwe bumva ntibiboroheye barabireka, ariko twebwe uko turi batatu tumeze aha ngaha, umwe tukomeza dushyiramo imbaraga, umwe akabyira uri mugenzi we ati hangane turebe ko bizadushobokera, tugira ngo twige inyigisho z'umubatizo, pasiteri aratwigisha, umudiyakoni baradusura, umushumba wa hariya nawe nuko baradusura, tubona ko tukeneye natwe kugira ngo tuze mu nzu y'Imana tumererwe neza. Turashima Pasiteri Theogene rwose, Imana igihe umugisha kandi azakomeza agira igikorwa cy'urukundo, n'abandi n'inama zindi zarohamye zikaza bazazimiye azakomeza azizamure, natwe ahandi naho hatari tuzamubera, tureko natwe tuzagira tuzatikenge nk'icyo muri kiwe. Murakoze. Hanyuma biragoye cyane ko umuntu wanyweye ibiyobyabwenge cyangwa bifashe akabibamo n'igihe kinini cyane, ko mwebwe mwabyivurugusemo mwabaye ku muhanda, biragoye ko umuntu nk'uwo abivamo burundu akamaramaza. Ni iki wumva kizagufasha kuva muri biriya bintu ukabireka burundu koko, cyangwa se kizagufasha kutagira agatima karehare hakakongera kwifuza bya biyobyabwenge mwavuyemo mwemeza ko muri kuvamo? N'ubundi ibiyobyabwenge ni bibi cyane, nta nubwo ari byiza kubisubiramo byo rwose. Sinzi uko ubwo byaba byagenze, ariko muri njye no muri Yesu umwuka wanjye mba numva nifite, mba numva ibiyobyabwenge rwose nazongera guhura nabyo rwose. Kuko buriya umuntu mwabanye muba mwarabanye, buriya nta wundi muntu n'uyu n'umwe wabaga awuzawe ngo aduhagararemo ngo abe yatubwira ngo ndabashaka, ntabwo byashoboka. Ariko nk'umuntu twabanye kuko yaraje turamwumvira, kuko umuntu yakubwirana abantu mwabanye ni wowe ubuze uko ugomba kubatwara, kandi burya abantu uyoboye ni wowe ubuze uko ugomba kubatwara, abitwara nabi abitwara neza ukabamenya. Pasiteri nk'umuntu twabanye yaravuze n'abahungu banjye ukuntu nzabatwara gake gake, sinzabatwarira rimwe, ariko kandi abo nzatwara muzabasha kuza bazatanga umusaruro. Twebwe umuco tuzatanga rwose, ariko twumva ko bagenzi bacu dusigaranye twakoranaga, wenda nitumara gukira bamaze kubona umunsi nabo babonye nibere nka pasiteri, bazavugana dore wa mwana twakoranaga, urabona atamaze kugira icyo agezeho. Nk'ubu nibaguma mu byo bakinywera inzoga bakinywera itabi, rwose nta gaciro k'igihugu, nta kintu bazamarira igihugu cyane rwose. Nibabona ku ikofi imeze neza, aho usigaye magaze imeze neza, twarakoranaga kandi tumeze kimwe, nabo bazagira ishyaka ryo kugira gute kwakira Imana. Ubundi iyo yakiriye Imana ukemera kwakira Yesu n'umwami n'agakiza, byose birashoboka. Imana rwose ni nziza, iyo wayizeye nta kitagukorera. Ngiye ngomba kwizera Imana, nta kintu kizangusha na kimwe numva kiri mu mubiri wanjye, rwose ndabishima. Aragira ati nta kintu na kimwe kizamugusha. Hanyuma ikindi nendaga kubabaza, buriya nk'abantu mumaze kwakira agakiza, urabona pasiteri wabafashe kubatuka cyangwa kuva mu byaha, Theogene ni pasiteri, nkamwe nihe target mufite mu murimo w'Imana? Muzaba Kristo gusa cyangwa mufite n'intego yo kuzatera intambwe nk'iyo pasiteri yateye, kandi nawe urumva ko yavuye muri ibi namwe mumaze kuvamo? Ntabwo tuzava ngo tuza gusa, tugomba no gukorera Imana, kuko tugomba gukorera Imana tugaha ibishimisha Imana, kuko natwe yaradushimishije, kuko yaradukuye muri ibyo biyobyabwenge. Nishimwe tugomba kuba yaradushimishije, kuko twabibagamo twigunze, tumeze nk'abantu bafunze bataba mu gihugu, utamenya ahantu baba. Ariko ikintu natwe tugomba kuyikorera, tugomba kujya dukora imirimo itandukanye mu rusengero, tugakorera Imana, tugakorera imirimo itandukanye nezeza Imana. Ngiye niyumvamo ivugabutumwa na kuririmba, byose muri ibyo ngibyo byose ngomba kuzabikorera Imana, kandi ibyiza ko izabinshoboza niko nzagera. Icyo nzaba mfite muri njye cyose Imana izabinsaba nzayigiha, kuko nanjye n'uyu mwuka muhumeka ibi byose nambaye niba yabimpaye, bitabayeho nabyo sinaba mbyambaye. Ndumva Imana ngomba kuzayikorera imirimo, kandi nkabigaragariza muri sosiyete mbamo mbana nabo, nkabereka urukundo. Nzi ko urukundo kandi ni mwene wabo w'Imana, urukundo n'Imana. Numva ibyo ngo tuzagerageza kubikora, kandi tuzi ko bizemera mu izina rya Yesu. Hanyuma tugana ku musozo, pasiteri pasiteri Theogene yakoresheje imbaraga nyinshi kugira ngo muvemo mu byaha, muze hano mubatizwe. Mwebwe noneho ni uruhe ruhare cyangwa ni iki mugiye gukora mu kumwunganira na bagenzi banyu basigaye hariya batera intambwe nk'iyo mumaze gutera? Icyambere intambwe uba gutera, ngomba kugenda nkajya ndirimba, nkaririmba. Wiririmbye uririmba, naho waba uri mu kazi wiririmbira, umererwa neza, uba ufite amahoro mu mutima wawe rwose. Nabo dukorana ndasezerana yuko nzabafasha nabo bakaza
kuza gusenga bamwe na bamwe ejo ku cyumweru ntabwo nzabasiga tuzazana mu rusengero murakoze cyane mwagize neza kuduha umwanya ngo mutuganirize kandi hariya no mu rusengero baracyabategereje inyigisho ziracyakomeje ni ukuri nawe turagushimiye wakoze dukomeza kandi dushyigikire kandi Imana igihe umugisha mwakoze byo mukora byagure mu izina rya Yesu.